pull up in a beam. Too much to clean, I'm taller. Don't foster. Serious and daughter. Yeah, a big time player. A crib too big and Kanye. I went flexer. Yeah, Tina said gym. Yeah, too hot like a heater. My neck done froze like winter. Don't bet it on liquor. Yeah, Shay's told me picture. MJ on the sheet, thriller. Funny vibes every night. Enter. ikintu muzi w'umutima ukomeye, muzi wo kwihangana, muzi wo gukomera, muziho gukora umukobwa w'umunyembaraga. Solange uri umwana mwiza maze akomeze guhereza umutima. Mubyeyi wese amuha agaciro k'umubyeyi atitaye ngo ni umuvandimwe we, atitaye ngo ni w'iruhande. Solange yamuhaye agaciro uko bihagije kose. Solange ni umwana mwiza cyane, ni umwana utabwira ngo ngutume ngo avuge ngo oya, byose arikiriza ni mudahakana. Sura ntabwo mbizi icyo nakwitura, gusa nzakwitura kugukunda, uri inshuti nziza. Hano muri Dayton tubuze umuntu ababyeyi asanze. Sora uzabubahe, uzabakunde, bakagira icyo bakurana. Rero Solange ko iso yajyaga yicara mu nzu ariko gutaka handa ari kunywa, akaba ari kuvuga Solange. Rero Solange, Imana izaguha umugisha itagabanije cyane, umurage yaguhaye bawushoje. Ukujije Keria, ukujije Honorine na Muhire, waretse amashuri yawe kubera Solange uzabyare na hungu nakobwa. Imana izakubakira, izaguha umugisha itagabanije. Ambere umwana mwiza cyane, ntago wandengushe, ahubwo uko umenya inzara y'abatoya bawe niko umenya inzara. Nta nubwo abana banjye barahombye kubera ko batazakubona ngo wowe urukundo nk'urwo wahaye abandi, urwo wahaye Prince na Owen, ukuntu wanyitagaho maze kubyara. For a lifetime of our love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. Barere Solange twatumwifurije urugo rusha, Imana izamuye hungu nakobwa. Solange ndagukunda. nkwifurije urugo rwiza, uzakomeza mwiza nkuko n'ubundi wari usanzwe. Abo usanze nabo bazabona inshuti nziza nkuko natwe udusize. Nkwifurije urugo ruhire, urugo rwiza rurahaba ariko umuntu aruharanira. Uzaba umunyembaraga kandi Imana izaguha ibyiza, aho ugiye tuzagusange tuzanywe n'ibindi, ko nyuma rushaka hari ibindi byiza bibaho. Imana izakomeza ibane nawe, uzabyare hungu nakobwa. Ndagukunda cyane kandi n'ubukwe bwawe nzaba mpari, icyo ushaka cyose uzambwe nzakigukorera. uzagira urugo rwiza, uzabyare hungu nakobwa. Imana izakubakire nkuko ukunda abana, Imana izabaguhe kandi izaguha urugo rwiza. Imana izakubakire, izabane nawe muri byose, izakube hafi. Ntabwo ndi mutoya, ntabwo nzi byinshi, ariko nzi ko Imana ari byose. Imana ni byose uko uyifite, ntacyo uzaburana Imana. Kandi umutima ugira wo guca bugufi no gukunda abantu uzawuhorane. uko unyubaha ariko uzubaha nyoko bukwe na so bukwe, nibo babyeyi bawe usanze. Njye ndasigaye ariko uzubahe nyoko bukwe, ubahe se bukwe, ubahe famiye usanze yose. Imana izakubakire,
uzubaho umuryango usanze nibo babyeyi usanze kandi nzi ko nabo batazakubera ababyeyi gito n'uwubaha nko kunyubaha nabo bazakubaha kandi uzagira inshuti nziza urukundo urukura ku nshuti uzagira inshuti nziza Imana izagumye gutere mu rukundo uzakunde umuryango usanze kandi uzagira inshuti nyinshi uragije inshuti nyinshi n'urubyaro uzabyare bororoke Imana izagumugisha ngo ugiyemo